Twese hamwe rero, imyitwarire myiza. Twongere: imyitwarire myiza, ubuzima bwiza, ubuzima bwiza. Rwamagana tujyanemo. Murakoze cyane, murakoze. Bwana muyobozi wungirije w'akarere ka Rwamagana, bayobozi bo mu nzego z'umutekano, bayobozi bandi muteraniye hano, rubyiruko, bana bacu, muraho neza. Mu izina rya Minisitiri w'Urubyiruko n'Iterambere ry'Ubuhanzi utabashije kuboneka kubera izindi nshingano, nejejwe no kwifatanya namwe kuri uyu munsi wo gutangiza ku mugaragaro gahunda yo kwita ku rubyiruko n'abana bari mu biruhuko. Iyi gahunda igamije gufasha urubyiruko n'abana gukoresha neza ibiruhuko bikuru bisoza umwaka w'amashuri, bahabwa ibiganiro bitandukanye bungura ubumenyi ku ngingo zitandukanye, ku mateka y'u Rwanda, ubuzima bw'imyororokere n'ubuzima bwo mu mutwe, kwihangira imirimo, isuku ku mubiri, ku biribwa n'aho dutuye, ndetse n'ibindi. Muri iyi gahunda, urubyiruko n'abana bazagira umwanya uhagije wo gusabana binyuze mu mikino n'imyidagaduro, hagamijwe kumenya impano bifitemo no gufashwa kuzikuza. Hano ndagira ngo nshimire intore twabonye, abadususurukije babyina, abatweretse karate n'imikino mwatweretse ya football, ya basket n'indi. Rwose biragaragara ko muri gutozwa neza. Ni umwanya mwiza rero wo kwereka urubyiruko n'abana bo ko kugira imyitwarire myiza ari igishoro cy'ubuzima buri imbere. Kwishora mu ngeso mbi bigira ingaruka rimwe na rimwe za burundu ku mubiri no mu mitekerereze. Ni ngombwa rero ko, rubyiruko, bana bacu, muzirikana impanuro muhabwa n'ababyeyi ndetse n'abatoza muzabana muri iki gihe cy'ukwezi kose. Guverinoma y'u Rwanda mu cyerekezo 2050 iteganya ko ubukungu bwacu buzaba bushingiye ku bumenyi n'ikoranabuhanga. Nta bantu bafite ubuzima buzira umuze n'ubumenyi buhagije dufite rero, birumvikana ko tutashobora kugera kuri iyi ntego. Ndashishikariza urubyiruko n'abana kwitabira muri benshi iyi gahunda kugira ngo muzayivomemo indangagaciro zizabafasha gukomeza kugira imyitwarire iboneye irimo ubupfura, umutoza bazabivuga, gukunda umurimo no kuwunoza, gukunda igihugu, kwanga umugayo, kugira intego, gukoresha bike ukagera kuri byinshi, kureba kure, kurangwa n'ubumwe n'izindi nziza bazabasobanurira. Intore, ku batoza muzagira uruhare muri iyi gahunda, turabashimira umutima w'ubwitange mwagaragaje mwemera kuza gufasha barumuna banyu kuryoherwa n'ibiruhuko. Minisiteri y'Urubyiruko n'Iterambere ry'Ubuhanzi izakomeza kubashyigikira kugira ngo umusanzu wanyu muri iki gikorwa uzabe ingirakamaro. Ku bafatanyabikorwa bacu muri iyi gahunda yo kwita ku rubyiruko n'abana mu biruhuko, turabashimira byimazeyo uburyo mudahwema gushyigikira ibikorwa biteza imbere urubyiruko. Turabashishikariza gukomeza gufatanya n'uturere aho bishoboka hose kugira ngo ibyakenerwa byose no kwita ku rubyiruko n'abana bigende neza, bibashe kuboneka. Intore, Rwamagana, mwabyibagiwe se? Rwamagana, Rwamagana tugumanemo. Okay, nigera babyibagiwe. Ku bana n'urubyiruko mwese muri bitabiriye hano i Rwamagana ndetse n'abari hirya no hino ku masite atandukanye mu gihugu, tubashimiye ko mwabashije kuza kandi muzakomeze mwitabire n'indi minsi iri imbere. Turasaba ababyeyi banyu kubashyigikira no gushyigikira iyi gahunda kuko ari nziza. Mugende mubwire abatabashije kuboneka kuri uyu munsi wa mbere ko bacikanwe. Gahunda yateguwe ni nziza, nta n'umwe ugomba gusigara inyuma. Mu gusoza, ndagira ngo nshimire ubuyobozi bw'akarere ka Rwamagana bwateguye neza iki gikorwa. Turizera tudashidikanya ko n'ayandi masite ari hirya hino mu karere azaba afasha urubyiruko n'abana kunguka ubumenyi butandukanye, ari nako basabana binyuze mu mikino n'imyidagaduro. Nongeye kubashimira mwese, mugira amahoro.